Antidote. Movie. Mani, gabanya. Zana se. Zana. Nimwe wowe wazana ngo gukubita Kamera. Ibyo byose uzajya Zana. ukora ngo ni uko Ziba. ntasumba. Zana. Mani, Zana ariko. Zana. Abo sha, ibyo ni byo mwazindukiyemo? Si ubundi muri mu biki, eh? Papa, turi gukina bisanzwe. Oya, ntabwo twari turi, ndatwara. Umuntu bite? Oya, oya. Hagira n'uwo numva apfukumye na rimwe ngo ari kurira. Uri kubyumva iyo mikino yanyu? Ariko ubundi papa, niyo Ivan yarira ntabwo yabicitse amabere. Ni Ivan ugomba kurira gusa, we ntabwo warira. Njyewe se? Eh. Eh, ngo Ivan niwe warira, weho ngo ntabwo warira. Ewa. Oya, oya. Byashokeye he? Murekuza. Bite? Murekuza. Kumfata, eh, ndekure. Ii, murekuza. Kandi utarize. Ibyo ngorora. Murekuza. Ivan yarize se? Nawe yari yaraye. Murekuza. Eh, sawa, ongera unkubitire umwana, urumva? Uyu munsi urazumvisha wumva mani. Ubona bisekeje. Nongera ngureke. Nongera ukandika byakagenda. Ndagura indazi, ntabwo ndagura. Uramba. Ntabwo ndagura. Nose ukurebe urukundagiye. Ariko si uko ubizi, uzi ko viye ajya ava hano? Nose atava, eh. Uzi ko ahava? Koze karejo. Ariko n'ubundi niyo atava hano. Ubu ngubu wagira ni umugore yirirwa mu masafuriya, ndaje mu kabari ng'abandi bagabo. Ubu ngubu si buriya. Ariko si ubundi ndariko twe twashatse kubaho. Aya nawe umuntu utaje no mu kabari akirirwa mu masafuriya, ubwo si no aho yiburetse, ariko wagira ngo yirirwa mu masafuriya. Ubundi yaje reka tugateka. Uzi ko viye akunda igikoma nk'abagore? Oya, akunda igikoma nk'abagore, tujye tuvuga ibintu bihari biravuga. Eh, uvuga iki? Oya papa, mbabarire, ibyo navuga ntabyo nzi, ni ikigo nta n'icyo nzimarira mu buzima, nta n'ibyo nzi, n'ibyo navuze sinzi. Nawe urabizi nyine, ntacyo uzimaze. Si ubundi wari waganira n'abandi bagabo sha? Eh, abagabo. Kugira wumve imvune zacu wowe. Abagabo. Ehe. Uri kumbabaza. Oya, kukubabaza nibyo. Mbese wowe ibyo uri gukora nibyo? Ngo nanjye ngo ntunze abana mu nzu, wowe uritofa. Ii, abagabo, abagabo. Only you my sugar cane. I'm getting no one you are like. Akantu katazi no kwifurira kari aho karasamye, dore uyo. Barakumvisha. Iyo ducishije kukareba uburyo nabigufashamo. Ariko mani, nawe ukunze kungubita, ariko nanjye ningura uzabona, uzabura abona tugenda. We niyo waba Nitegereza. Ntabwo wandenza. Urega ntabwo ngo zawe. Ndarutugura ukura ngo rusumbe ijosi. Tegereza. Aya we, ariko viye yambeshe ziriya myenda sinjye wazifuze ejo bundi. Muri sisi wowe wari wayanduje, wafuze iki ukanayipfutse, uzi no kumesa. Ndabimenye. Nduba ubona uburyo ipantaro yanjye ibikeye. Iyanjye ifite umweru. Ndebe. Movie right, movie left, turn around. Lonto hind side, kata kona. Turn around, kata kona. Show me nataka kona. Mwenyewe. Gasome, gasome. Soma. Akanyenyeri babyita kuri mwaza, babyita kuri mwaza. Soma sha. Zero. Ukuntu ibintu byagenze rero, kwa kundi uba wibiriye mu kabari, wahuye n'umuntu agacupa mukanywa mukizihirwa. Ubwo nari meze nk'uwaborewe, nari kureba n'inzira. Birumvikana. Ndagiye, ngeze mu rugo ndaryama bisanzwe, urumva ntabwo navuganye n'umugore. Ndaryama ndasinzira, mu gitondo nkangutse Hari ukuntu narebye ahantu nsanzwe mbika imyenda, nsangamo ishati itari iyanjye. Reka da! Kandi iyo shati byagaragara ko ari iy'umugabo kandi ukuze. Barakoroze rero iyo shati. Nibaza icyatumye ingerera. Umugore aratinyuka azana ishati mu nzu y'umugabo. Ishati. Hanyuma se? Ngo wataye agaciro we. Oya, utaje wihuta kuvuga uco, ntabwo ari byiza. Aya, uyu ni umwana ubundi sinzi Urumva? ibitekerezo bye. Eh, ahubwo iyo shati nyibwirira. Wasanze ariwe wayizanye? Ni umugabo wasanze mu ntango? Umva ukuntu byagenze. Dore kwa kundi uba waraye winywereye agacupa. Nararyamiriye cyane, birangira umugore ansize mu buriri. Kwa kundi ubyuka utazi iyo washyize imyenda. Ndi kureba imyenda, nsangamo igishati cy'umweru cyiza cyane, cyiza bigaragara ko gihenze, ariko si ntabwo cyari icyanjye mu by'ukuri. Hagati aho rero ni kwibaza, iyo shati ni iyanjye? Oya, utiriwe uraja muri byinshi, umugore wawe yaguciye. Uyu byataye agaciro, barakuruzaho byarangiye. Oya, ntabwo baramura, oya. Reka none se urukumva hatangiye kuza andi mashati atarajya. Kuko siko ufite abagore benshi, yaba ari inde? Njye ni ndera. Uranamwibagiwe. Nibagiwe uruzina rwe, ariko menya ari Fani, ni Fani, ni Fani, ariko ni Fani, niba atari Fani ashobora kuba ari nka Yaba ari konsore mwa. Umugore wawe uherutse kuzana ni Aisha. Ah, bo. Ni Aisha, niwe waguciye inyuma. N'uwo nguwo. Wari umuvandimwe, uriya mugore ni mwiza pe, kuko barakurogaho baratwishe, we sinzi pe niba uraramba kabiri. Kumuroga ndo bamuroga, ahubwo umva ikibazo gihari, ntabwo wamukubise? Waba wabaye ingaruka utamukubise? Nagakubise, ndanakirukangana njyewe. Arumva Sinabyihanganira. Sinabyihanganira. Reka, ntabwo nabyihanganira. Mbese ubwo ubundi ni cya? Ariko uriya mugore nsanzwe mukunda cyane, ndi kwibaza icyaba cyatumye anca inyuma bigezaho. Oya, afite abagabo benshi nguko nawe ufite abagore benshi. Ufite abagore benshi. Hitamo. Ako kariya gore ni keza rero. Oya, hitamo ubane umugore umwe. Move right, move left, turn around. Alone to hide side. Kuri kutureba cyane bite byawe? Nyine nshaka kuganira namwe, nanjye nkaba umugabo. Ni hehe abagabo baganiriye n'abana sha? Nyine nanjye nshaka nyine kuganira namwe kugira ngo Genda sanga so mujye gusangira ibikoma. Sanga siko nywaga igikoma sha, twari turi abagabo. Kunywa igikoma, dore ko ni umugabo dore. Baravuga ngo umugabo w'igikoma ndi umva igikomye mu nzu sha, ntabwo uri kubyumva. Se w'uyu mwana yabaye imbwa burundu burundu. Ariko yirirwamo ibikoma. Ariko uzi ko siko ari imbwa? Yego, nubwo ari imbwa. Urabizi? Nubwo ari imbwa, ariko yabyaye abahungu. None se wara ufite abagore benshi, hari n'umuhungu n'umwe wigeze ubyara? Barega umugabo nugira abagore benshi. Hanyuma se wite iswa yiteguye kuba umugabo nkangera? Baravuga ngo abagore Ahubwo bose ni ni umugabo ab'umwami. cyane. Tuza tujye turakwigisha wa mwana we. Abagore bose baba ari ab'umwami. Abagabo Ariko nyine turaganira. Abagabo ukuntu babayeho. Uwisemo. Umugabo atagize abagore benshi, uwo nta mugabo urimo. Shogoshera rero uza n'undi ukunze abagwa. Uhisemo kuba umugabo, ngakira soma sha. Akira, none uje kongera ute? Nje kuganira namwe ngo mbe umugabo. Kuganira utari ku cyangwa ushaka. Yegereye hirya yicare, niko bitangira, ariko azaba umugabo. Nawe uzaba agasiko sha. Sagira Esiko igikoma na n'imbwa, esiko n'imbwa, ndakaroge. Ariko ntabwo ari imbwa n'umugabo. Uriya mugabo baramutegetse, uzi ko n'igikoma anywa ari we ukitekera. Avuze ko ari wowe wozaga n'ibyungu n'amasafuriya byose. Umva wewe uri Niko sho uzamukurikiza. Aregisi, isiko usanzwe uzi ko ari ikibwa. Ariko ntitwasangira nawe atavuze ko se ari imbwa, umuntu w'igikoma. Bivuge ntacyo. Vuga ngo papa ni imbwa. Kutabivuga ari akira somo ubigaragaza. Reka, nta mugabo wavuga ko Wayi, siko ari imbwa, birarangiye, nta mugabo wa Manyinya, nzagukurikirana. Fata inzoga unywe sha, anga barangana, ndakaroge mpamira. Fata inzoga unywe, fata se Ushaka kuba umugabo sha. Akana karazishoboye. Umva sha. Uri kumva? Akira. Uzaba imbwa sha, uzaba imbwa nka se. Akira, akira imwe, akira. Uri kumva ibyacitse se? Akira icupa ni baby riraje. Soma sha. Soma sha, soma utazabe imbwa sha. Ureba. Akira aho rero nubaye umugabo, soma se. Kanywe sha, kanywe, nyuma nugera mu rugo ubiganirize siko sha. Gotomera. Somora kino cyo nga byasoma. Gotomera guco. Kaminine. Wumva? Ureba. Mugabo, nuranywa inzoga sha, ndakaroga impamira. Uje uranywa, ntuje uraba ngaswe ukundaga igikoma. Seriveri. Buriya uhise winjira mu mubare Seriveri. w'abagabo. Umva se, umva. Zana. Zana irindi cupa sha, zana irindi cupa ngurire uyu mwana. Rero bakubwiye ko icyambere kugira ngo ube umugabo ari ukunywa inzoga, ariko icya kabiri umugabo ndagasuzuguro bamuzaniye, iyo bamuzanye agasuzuguro arakubita, akubita abantu. Ukumva sha, ako kantu kabike mu mutwe neza. Dore Didier rero, mwana wanjye, ubu ubaye iwanjye. Ya ntama naguhaye ngo usome, kagende kaguha imbaraga, ugende wumvishe papa wawe ko nta mugabo w'umugore umwe. Urumva? Buriya ni ububwa, buriya ni ububwa. Ndamugereye inama y'abagabo, ndakaroga impamya. Nta mugabo wo kugira umugore umwe. Dore cakura kiriya kigabo ngihaye nka kagakobwa nirukankanye Wanga barangana. Kagikosora, kakagishyira ku Neza. murongo. Urebe niba se Kandi biriya bikoma ntiyazongera kubi, biriya bikoma bimugira ikicucu. Isiko arava ku gikoma. Bimugira imbwa burundu. Urumva? Isiko arava ku gikoma. Ariko ibintu muri kumbwira ntabwo ari kugira abagore benshi, ntabwo ari byo. Ubwo si gusezerana bwo byaba bimaze iki? Mu gihugu bahita babikuraho byose, byose bakabikuraho byose. Izo nama zanyu zose wapi, mwese muri imbwa. Bwana, isiko nywaga igikoma sha.